Cyane ko yageze kare muto, ubwo niba yamazemo. Apostle, we hear of this. Nawe wazindutse. None iby'uyu munsi byo byanshatse, wibaze ko reba igihe twagereye hano, isoko ryuzuyemo ibicuruzwa, ariko abakiriya bo nabo yaba hariya nta n'umuntu uri kuhaturuka wenda ngo mbe nagira icyizere yuko ari umukiriya. Oya, wibeshye. None uri kubona uwuhe wowe? Eh, Mana yanjye, nawe urabona se? Ahubwo turaza kuba nk'amasaka banitse ku ruze ku muhanda. Gukorera Nyamirambo ho wazitwara ko twacuruzwa, natwe turaza kubabona di. Nyamirambo ejo kuri iriwe nabonye iki? Ariko Mana yanjye we, ako bagabo barabuze koko! Reba igihe twicariye ahanga, nimba kirene yarabajyanye ntubaze, ubuse tuzabigenza dute? Tubaye abana. Ehe, murantunguye, sinitore ukuntu byari bimeze. Story ishyushye. Kiraro we, zimese shahu. Ego komanda yaje, numva ni sawa nyine. None ngo wowe waramubuze, byagenze? Agikuye ibifaranga se basi? Ego komanda. Iruzuye. Ariko Mana yanjye, nkumva mumfashe kuri kw'Imana. Yesu we, mureke mbabwire, muzi ibyabaye bimbayeho. Ariko Mana yanjye we, n'igihe nahereye uyu munsi nahuye n'umusore aranyemeza. Yesu we, umva, yanyemeje ku buryo nanjye ubwanjye numvishe ngiye kuva ku izina ryawe. Yesu, uzi ibyabaye? Ubu ndumva n'umugongo wanyishe, nuko Imana uko naze kureka akazi rwose. Ariko ubundi iyo muri kumwe gutyo mba numiwe, nk'umugabo ubasha kureba cyangwa akareba ujya nsize naba abona aka gapo kanjye u Rwanda rwaranagendesheje nk'umusore uguremwe iwe. Ese nk'ubu nk'umugabo ugenda akareba mwebwe akaba ari mwe agura, siko abagabo batanareba nabo ubona aka gapo kanjye keza? Reba, ariko nawe yajya abanza akareba. Reba umwana ugezweho we, reka muvane ibyo izo ni size zanyu zimeze wagira ngo ni imifuka ipakiyemo amashu. Ayi. Ngo barakubona ngo abaki gusa bahera hehe? Izo nego zawe, umukobwa ni usokoje neza bakamubona. None ngo we ngo baraza, bagomba guhitira kuri njyewe. Aha, ariko uyu muntu niyirata koko, kuba urareba ugasanga wowe undusha ubwiza. Banza undebe, uvane ku kirenge ugeze ku mutwe hose. Gusa ubundi wowe wagura yabagushaka hirya mfitone muti. Koza narumiwe. Tubona sogokuru wapfuye vuba yarihuse koko, agarutse akareba isigaye bibera muri iki gihugu. Reba ngo naba n'abakobwa ma. Iyo nza kuba umuhungu ntabwo mwebwe rero kujya nanabegera, ne kujya nirebera udukobwa twiza tumeze nkanjye. Ubwo se uriyizi? Aha, iyo uba uzi ko uri mubi, cyangwa jya upfa gukubitamo izo rinete zawe. Si ubundi muri kundeba cyangwa ntabwo muri kundeba? Mva, twakubonye disi we. Ahubwo ntuzongere kugaruka hano kuko utuma abasore bataza kutureba. Ubundi uretse Ubwoko bwanyu butari Siko batureba bagahunga. Umva, ujye ugenda kugira ngo batubone uretse neza. Kwijijisha namwe mumfitiye irari na Iri herari? Ubwo se reba ukuntu umeze, ubwo se uri mwiza? Ahubwo igirayo Niki bazi. nabona se? Niki nabona? Igikiza, ahubwo ko mara mva va. Mama mufite ishyari ma. Ngo ishyari? Irihe shyari? Ubwo se we nakugira ishyari imereye hehe? Ego komana, ehe, abakugira ishyari ni abameze nkawe. Ariko mukobwa we, nta nubwo ureba iyo utemeye ko urukwavu ruryoha, ntunemera ko ruzi kwiruka. Wagiye wemera ko ndi mwiza, icyuki we, naho ureke wowe wabimamara. Icyuki? Umva, dushaka kugukura muri iyi groupe kuko wirirwa udusebye. Gusa we ninde wakureba? Uzi ko niyo umuntu aje kutureba akomeza akagenda mupfa aka kanya nkubure. Ahubwo tubara utuvire mu igurupe rwose, urimo urayiserereza. Genda rwose pe, watumye n'abantu bacu bataza kubera igisura cyawe kibi. Ubwo se ubundi aha. Hey, Jesus Christ of Nazareth. Umva musore, rwose urabona gasekurume ndashaje, none ndagira ngo nkuyoboze ahantu rwose. Muze. Ndakumva. Uko ureba ungana uko nuko ngana gutya, urabona njye nawe wayobora undi ninde? Nyine ndagira ngo wowe urayibona uracyari mutoya, uracyabasha kugenda. Njye no kuva ku rugo kugera hariya kuri toilette ni ibintu bingora, ariko ndagira ngo nkuyoboze ahantu rwose kuko ndarembye, meze nabi. Ejo bundi nagiye kwa muganga, bansuzumye basanga byabaye byinshi. Muze, ntibiki byabaye byinshi? Mwana wanjye, ntabwo uba ubyumva koko. Ndashaka undangire ahantu hari ba bakobwa bamwe bafasha umuntu. Cya muze, reka nkubwize ukuri, mu buryo hinamiranya gutya wagira ngo ni tibe bahinnye. Cya, wenda kurahe wamugwa hejuru pe. Oya, nyumva. None se ntabwo uzi ko iyi modoka amavuta yayo yashaje, biba ngombwa yuko bayamena bagashyiramo andi mashya? None se kuko byabaye byinshi, urabona ndi bubigenze? Urashaka nipfire, mwana wa? Bivuze ngo noneho kuba ugondamye gutya wagira n'igitoki cyabuze umuhawe, nibyo byagukwamiye. Kuvuga byinshi, ujya uri kuvuga byinshi, ikibazo ni icyo kandi nawe urabizi ahubwo. Bivuze ngo Mfasha, mfasha. Bivuze ngo nibyo byagukwamiyemo. Cyane. Bose muze, tuvugisha ukuri, nk'ubu ngubu umaze imyaka ingahe utabikora? Maze imyaka 18 mpfakaye, kandi kuva icyo gihe ntabwo rwose nari naravuze ko umukecuru wanjye nzarinda amusanga mu ijoro, ariko noneho byanze kugeza aho njya kwa muganga nabo bakabibona. Muze, none bivuze ngo umukecuru wawe yarapfuye, yaratabarutse nawe? Yari yitaye Imana, yaramuhamagaye. Mbese muze, ko umuntu ushaje gutyo? Wa mwana, wambabariye kuko rwose ukandangira hakiri kare, uri kuninza. Muze, nizere ko ibyo bintu bikurima aribo biri kukuvugisha menshi, ubu urumva washyuhiranye, watogose mbese wa. Wa mwana we, wambabariye ukanyuma ubu koko, uragira ngo mpfire mu maso yawe? Yampaye nka muze, erega ubu neza washikoye, urumva ushaka kugira kuba akagira. Anura n'umubiri abo harya mu bivuga gutya ngo ni ukwinyesebura. Muze, ubwo nkubwire rero, singiye gukora mu ruzi nkureba, sibyo? Dore ungana na sogokuru wanjye, kandi nawe kugira ngo unage mu ruzi ntabwo bishoboka pe. Urarebye ubona nta ntege wowe, ahubwo ndaguha n'amafaranga. Muze, aho kantu ushyize usesemo k'amafaranga rero, aho ngaho ndabigukorera cyane. Ahubwo reka tujye mu biciro. Urampa amafaranga angahe kugira ngo ugeze neza? Ndamukugezaho pe. 1000. Ariko subhana wa ta'ala, uvuze ngo? Amafaranga utayakinisha ni menshi. Mba nkubwire muze, uzi ko gutega ujyayo ari amafaranga 10,000? Njyewe ndagutegera ugezeyo, urumva? Nurangiza ubanyereke mwishyure, ngutegere nakugarura, nguhe n'icyo gihumbi cyawe ugenda. Reka reka. Hari ikindi kibazo Muze, mbaza? ubu ngo byarangiye, tujya mu biciro. Urampa amafaranga 5000? Banza, njye ntabwo banza amavance jya kwa mwana. Zana telefone yawe. Ndabizi ntabwo wambeshya, umuntu umusaza nkawe nahita nkurutazamo ibibabi neteza. Tugende, tugende. Dore tugende. Ntabwo Ni hano cyangwa ni hano? Oya, tugende. Ariko ubu uri mbwira, nari njyana ku isoko gato, ariko kubera aya mafaranga wanyemereye. Iminsi abana b'iminsi waje tukagenda. Muze, ubwo bushyuhe ufite. Uraza cyangwa ntabwo uza? Tugende. Muze, urabona ko tuhageze. Ubu rero ikintu kijya mbere, mbere kuvuga hano ni ubushaka kagukemura ikibazo cyawe. Mwana wanjye, reka. Ma nimero zawe nyagushyirira. Wampaye nka muzehe. Muzehe, ibintu twavuganye harimo iby'amanimero kandi. None amafaranga ko ari kuri kano gatelefone? Muzehe, urabizi n'ikindi, 078. Nakubwiye ngo ubunyambuye. Aha muzehe, baraza kumpamagara nyamara ngo nze nkwegure hejuru y'umuntu. Uriya muhungu rero mubonye tuzanye, nari ndimo ndamuyoboza ahantu. Dore ejo bundi nagiye kwa muganga, bankubise urushinge basanga ngo byaruzuye neza neza, ntabwo aho byabona aho bijya. None rero kandi bambwiye ko mujya mugira uburyo mufashamo abantu. Ese muzehe, turagufasha iki aka kanya? Mwabura mwamfashe iki bana ba? Ahubwo igira hino, igira hino ndebe, igira hino ndebe. None se ntabwo uri mu kazi? Hindukira ndebe, hindukira igikoni, hindukira ndebe. Bandoga umwami gasekurumiza inkweto sinjya nzambara, iyizire nirebere ma. Aho igende ndebe niko se mwana waburetse buretse. None se mwana ni wenda abagabo mu bihe byabo, umwana ni umukuru. Yewe wa wundi wo nahereye hariya ngo twigendere. Oya oya, ubunyambuye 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 rwose. Iyizire mwana wa, aba rero twigendera n'ubundi nabonye ari wowe ugifitemo itoto. Kiramujyanye pe. Cyokoze umutwe natetse uyu munsi urampfubanye.